Bavandimwe, Kristo Yezu akuzwe. Yezu akuzwe. Nyuma y'inyigisho nziza padiri yaduhaye, nifuje ko mbere y'uko twinjira mu isengesho basangiza gato ubuhamya bw'umwe mu bavandimwe wacu wahuye na Yezu, akabona izo mpuhwe ze, akabona uko atabara nk'uko yamutabara natwe akaba yadutabara. Ni ubuhamya rero bwanditse. Yagize ati: ndi umwana muto mu muryango wacu, namenye ubwenge mbona abavandimwe banjye ari bakuru cyane bananduta. Ntago nagize amahirwe yo kubana nabo umunsi ku wundi, kuko nibonye ari jye mpaba njyenyine. Agira ati: muri ubwo buto bwanjye nibonye kenshi inyuma y'urugi, ndetse mama simubone ku buryo buhoraho, agataha akagenda ku manywa, agataha bwije cyane. Nararaga rero kenshi inyuma y'urugi, mama agataha mu gicuku. Yatungukaga antuka, anamvuma, ananyumvisha ko ntacyo nzimarira, anyita indaya n'ibindi bitutsi byambabazaga. Ntiyahangayikwaga nuko hari icyangirira nabi, haba ku manywa cyangwa nijoro, cyangwa ngo ababazwe ko nuko naba nariye cyangwa nkaba ngiye kuburara. Namubonaga kenshi ari kumwe n'abagabo babaga bamutahanye, bamuteruye cyangwa se bamusindagiza, basinze bose. Mu kwiga kwanjye, mu bukene bw'umuryango, ba bavandimwe nibo banyitagaho, bakampa ibyo nkeneye byose, yaba imyambaro, amakaye n'amakaramu, ariko nabyo byari bidahagije kubera ko nabo nta bushobozi bari bafite. Nababazwa kenshi no kubona mama adahangayikishwa nuko mbayeho, ngo abe yanambaza aho nkura ibyo yambonanaga cyangwa bimfasha ku ishuri, ntacyo byabaga bimubwiye. Nakuze nigunga kandi kenshi hahorana amarira. Igihe kimwe rero umuvandimwe wanjye yitegereje uko mbayeho, ansaba kuza hano kwa Yezu Nyirimpuhwe. Mpagera mu kiganiro sinashoboraga kuvuga no kwisanzura, by'umwihariko byari binkomereye kuko narariraga bikomeye. Nyuma rero y'ikiganiro bansabye guha mama imbabazi, ndetse mvuga mama mubwira ku byo yampemukiye byose. Byarangoye, sinifuzaga no kuvuga iryo jambo mu kanwa kuko ntari narigeze mbona ububyeyi bwe, ariko narabigerageje. Muri iryo sengesho banasabiye mama guhinduka, bambwira ko mu kwemera nta kimana itakora. Yezu yarantangaje. Nyuma yo gutaha, hari umunsi mama yatashye, ataha atameze nk'uko nari mumenyereye. Nuko akinjira aratunguka, arampamagara, aravuga ngo: igira hino mwana wanjye. Arambwira ngo: twabanye ngutuka nkanakuvuma, none ndakuvumuye. Asubira mu byo yantukaga byose, ariko ambwira ko abimvumuyeho, kandi arambwira ati: uhereye none nguhaye umugisha w'umubyeyi. Anyifuriza umugisha mu buryo bunyuranye, yongeraho ati: ngusabye imbabazi ku bibi byose nagukoreye. Naratunguwe, narishimye birenze, kuko bwari ubwa mbere numvise mu kanwa k'uwo mubyeyi avuga ijambo ngo mwana wanjye. Numvise ibyishimo ntigeze ngira mu buzima. Ndashimira Yezu washyize ubumwe bwihariye hagati yanjye n'umubyeyi wanjye kuva icyo gihe kugera uyu munsi. Ndashimira Yezu ko nyuma y'icyo kiganiro mama yafashe icyemezo cyo kuva mu ngeso mbi yabagamo, Agasezerera ba bagabo bose, agatangira kwegera umuryango. Twese ubu tukaba tubana mu rugo mu mahoro, dusingiza Imana. Nyuma y'uko guhinduka kwa mama, yagarukiye Imana, ubu turi mu rugo rushimira Imana. Yezu ni mwiza, namwe mumfashe kumushimira. Yesu wakoreye ibi uyu muvandimwe niwe tugiye kurangamira mu kanya. Yubu yaravuze ngo nzi ko umuvugizi wanjye azaza mu isi agatunguka, akaza azanywe no kunkiza. Rero umuvugizi wacu yaje, atugeze, agiye kugera imbere hano mu kanya. Bya bindi byose byari biguhangayitse, ibyakurizaga, ibyakubuzaga amahoro, ibyakubuzaga kwisanzura, abifiteho ijambo rya nyuma. Muranyemerera duhaguruke tumurangamire, hanyuma mu gihe cy'isengesho uvuge ikiri kuri ku mutima, wizeye ubutabazi bumuturutseho. Yezu azanywe no kugutabara, azanywe no kuguha amahoro, afite ubushobozi bwose n'ijambo rya nyuma ku kibazo cyawe. Turangamire rero Nyagasani uje atugana. Yezu dukunda, ababishobora dupfukame, abandi bahaguruke badashoboye gupfukama, twakire Yezu uzanywe no kudutabara mu buryo bunyuranye. Ukaristiya turakwizera, ni wowe udutunga ukaduha kudashitani, turakwizera ni wowe udutunga ukaduha kuganza shitani. Wifuza yuko tuza kugusenga, uzi yuko namwete tugira, tunanirwa guhata kukwinginga, dutsindire ingeso y'ubute, tunanirwa guhata kukwinginga, dutsindire.